ndashimwe bene data twongeye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro menye ukuri aho muherereye hirya no hino ku isi hari abari mu Rwanda hari abari mu mahanga hirya no hino mwese turabasuhuje Imana ikomeze kubagirira neza nkuko ijambo ry'Imana ribivuga mu Yohana 8:32 batugaragariza neza yuko numenye ukuri cyangwa se nitumenye ukuri kuzatubatura nitumenye ukuri kuzatubatura rero uyu munsi muri iki kiganiro cyacu nabateguriye ubusobanuro bw'inzozi abantu benshi bagiye bansaba kugira ubusobanuro natanga kuri izi nzozi umunsi wo turaganira ku kurota umuntu abona ari muri toilette cyangwa se icyo dukunze kwita wese ariko turakoresha ijambo toilette dukoresha toilette umve ko ari wese cyangwa se umusarani rero turareba ubusobanuro bwa mbere kurota uri muri toilette yariyo yose kurota uri muri toilette yariyo yose yaba ya toilette nziza yaba toilette y'ibiti yaba toilette yo mu mujyi yaba yo ku kazi yaba yo mu ahantu ariho hose kurota uri muri toilette bisobanuye yuko uba warashyizweho umunuko w'ikuzimu kurota rero uri muri toilette cyangwa uri muri toilette bivuze yuko washyizweho umunuko w'ikuzimu ikindi kurota uri muri toilette yariyo yose bisobanuye ko uba watongerewe icyangiro no kunuka ni ukuvuga ngo hari abarozi hari abakorera shitani baba bahagurukira ubuzima bwawe barangiza bakagutongera umunuko bakagutongera icyangiro bakoresheje toilet ibyo rero ni kugira ngo Imana ibikuzanire ikwereke ibiri kukubaho cyangwa se ikintu kibi nk'icyo cyakozwe ku buzima bwawe hari igihe ibizana muri scene mu nzozi ibyo rero bikorwa n'abarozi bashaka kuguhemukira icya kabiri twasobanura ukurota umuntu ari muri toilet hari igihe urota ujya nko muri toilette ugasanga huzuye ukabura aho ukandagira ukumva ufite isose menshi cyane nabyo bifite ubusobanuro bw'umwuka icya mbere nuko uba washyizweho umunuko washyizweho icyangiro nuko nabivuze icyangiro gikabije cyane bikaguhindura umuntu nyine wanzwe utawe ujugunywe ukaba nka wawundi twakwita ngo ni mbuzi uko ngira iba bagutangatanze rero nubona wenda urota ujya nko muri toilet ugasanga uraburaho ukandagira hano hose bahanduje hari umwanda wo muri toilet icyo gihe bizagusobanure yuko abakorera shitani abarozi runaka baguhagurukiye bagatera ubuzima bwawe bakoresheje toilet ubuzima bwawe bakabushika bakabuhamagara muri toilet bakagushyiraho icyangiro bakagushyiraho umuntu ukukabije cyane kandi bagatanga ingingo mu mpande zose ubuzima bwawe ugasanga mu buzima bwawe hose uratangatanzwe icyo gihe rero ibintu byose wendaga kwinjiramo bifatika birapfa icyo wendaga kwinjiramo cy'umugisha kirapfa icyo wendaga kwinjiramo cyose kirapfa icyo gihe rero ugomba gusenga cyane ukikuraho uwo muntu ukawikuzimu ukikuraho icyo cyangiro ukabimenaguza amaraso Yesu Kristo ukongera ukaba mushya rero kurota ujya muri toilet ugasanga huzuye ukabura aho ukandagira ni ibintu bibi cyane ni umunsi wa birose ujye usenga cyane ndetse bibaye byiza washyiraho no kwiriza kugira ngo icyo gihe kugira ngo ubohoke ibyo kandi bikorwa n'abarozi bashaka kukugirira nabi ngo bakubuze uburyo muri domaine zose z'ubuzima bwawe bakuburabuze wabigukoze abagira ngo akuburabuze uraho ukandagira mu bukungu akuburabuze wenda muri finance mu iterambere mu rushako mu kintu kigaragara nk'aho ari umugisha cyose baba baguteye bakagushyiraho iryo tegeko ry'umunuko bagagushyiraho iryo tegeko ry'umunuko bagagushyiraho iryo tegeko ry'icyanyiro gikabije ku buryo nta hantu wapfa kubonera umugisha cyangwa wapfa kubonera kwaguka turacyarotora rero izo nzozi cyangwa turacyasobanura inzozi kurota toilet rero ingingo ya gatatu twavuga ni ukurota uri muri toilet ubona uhagazemo cyangwa wicayemo nk'ubungubu karota ubona uhagaze muri toilet cyangwa ukabona wicaye muri toilet icyo gihe bisobanuye yuko ubuzima bwawe ariho bubarizwa ni ukuvuga ngo
umumwuka ubufungiye muri gereza ariko iyo ya toilette runaka hari n'iyo urota ugasubona ni toilette y'ahantu runaka kwa kanaka icyo gihe ubuzima bwawe babufungiye muri iyo toilette yo kwa kanaka icyo wakora usenga rero ukura ubuzima bwo ubohoza muri icyo gihome no muri iyo toilette yo kwa kanaka ukahavuga amazina na nyirayo ukamuvuga amazina hanyuma ugakurayo ubuzima bwawe ikindi kandi no nurota toilet ukabona uyihagazemo cyangwa ukabona ukibona wicayemo icyo gihe bizabyo bivuga yuko ugiye kwinjira mu buzima bwa failure nta kintu rero wakora ngo gicemo nta kintu rero ushobora gukora ngo ugicemo iyo rero hari urwego warugezeho rushimishije uranyagwa ugasubira hasi mu bibazo ugasubira kuri zero nubona uhagaze muri toilet cyangwa ukabana bice muri toilet ukaba hari urwego runaka rugezeho rw'akazi rw'imibereho icyo gihe uba watewe igitero gikomeye cyane wanyeganyijwe wasubijwe hasi cyane icyo gihe rero ni ugusenga ugasenga ukabohora ubuzima bwawe ikindi kandi nubona ubuzima bwawe ukibona muri toilet uhagazemo wicayemo mu nzozi nta muntu wapfa kukwizera ngo mukorane nka business mukorane nka deal runaka mukorane nka projet runaka rekada awakwizera icyo gihe washyizweho umwanda washyizweho icyangiro washyizweho nizo washyizweho rero uwo mwanda n'umunuko nta muntu wapfa kukwizera ngo mukorane business nubona kandi ukomeje kurota uri muri toilet ubona uhagazemo ubona wicayemo icyo gihe uwo munuko ugutanga hirya no hino ahantu hose bakagombye kugirira umugisha bakakwanga aho ugiye hose n'umucyo ushaka gukora cyose bigapfa kubera yuko ubuzima bwawe babufungiranye aho ngaho muri icyo gihome twita twagaragaye nka toilet ibyo rero nta wundi ubikora n'abarozi batakwifuriza ibyiza twifuriza icyiza na kimwe nubirota rero uzabohoza ubuzima bwawe ariko cyane uzanatera n'ibicaniro by'abarozi bagutera baguhiga uzabitera rero ubyambura ubuzima bwawe ubisandaze kandi ukuri ubuzima bwawe aho muri iyo toilet baba guhagaritsemo cyangwa bakucezemo bagufungiraniyemo turacyasobanura rero inzozi zo kurota umuntu ari muri toilet hari igihe uzarota ubona uri muri toilet cyangwa se uri nyine muri toilet ubona wisize imyanda mu biganza ubona wisize imyanda wenda ku birenge ubona wisize imyanda wenda ku myenda ibintu nk'ibyo reka turebe noneho ubona wisize imyanda nko mu biganza se bisobanuye iki kubona uri muri toilette kandi ukabona wenda wakoze mu myanda yo muri toilette bisobanuye ko ibiganza byawe byawumanyijwe niba hari ikintu wendaga kwakira cy'umugisha ntabwo uzaba ukicyakiriye ikindi bisobanuye ko ufite inyatsi ikomeye cyane mu biganza byawe no ku maboko yawe nimba wakoraga nka business ubwo igihombo kizaba cyinjiye nimba washakaga gutangira business icyo gihe ntabwo izagenda neza nimba witeguraga kwakira amafaranga ntabwo uzaba ukibonye urumva rero kurota uri kurota toilet ariko ukabona wisize imyanda wenda mu biganza byawe bizana rero kunyagwa no kwamburwa ubutunzi cyangwa se opportunity runaka nimba witeguraga urugendo rwo kujya mu mahanga cyangwa witeguraga promotion ku kazi ukarota ubona uri muri toilet ubona icyo gihe ukabona wisize imyanda mu biganza imyanda yo muri toilet icyo gihe ntawo ayo mahirwe azaba agikunze ayo mahirwe yose uzaba wayanyazwe ni ugusenga rero ukamenagura iyo myuka mibi cyane ukayikura ku biganza byawe turacyasobanura rero kurota umuntu ari muri toilet kurota wisize rero imyanda yo muri toilet cyangwa yo muri wese ukabona urabona imyanda iri ku birenge byawe cyangwa se wayikandagiyemo byo bisobanuye ko intambwe zawe zahumanyijwe inzira zawe z'umugisha zose zasibwe nubwo ibyo nabyo bikorwa n'abakorera shitani cyangwa se abarozi icyo gihe rero intambwe zawe bazirondoye akabona urinda kuba promoted cyangwa urinda kugera ku kintu runaka cy'umugisha cyangwa cy'umumaro noneho bagashika ubuzima bwawe bakabukandagiza mu myanda aho witeguraga rero gukandagira hagagupromotinga ntabwo uzaba ukihinjiye ni ugusenga rero ugasenga ukamenagura iyo myanda
ugakoresha amaraso Yesu Kristo ukeza ibirenge byawe ndetse ugasibura inzira z'umugisha wawe. Nibyo navuga rero nta promotion wabona, ubona wakandagiye mu myanda muri toilette, nta kintu ushobora kwinjiramo ngo gitungane, tubwire mbere business nimba wenda rufite fiance mwitegura uko ibyo bizapfa. Nubona ukandagiye mu mwanda wo muri toilette. Ikindi rero washyizweho imipaka, utapfa gusohoka mu gihugu cyawe ngo ube wajya no mu mahanga urushaho kwaguka. Ehere, turacyabona rero ubusobanuro bw'inzozi bwo kurota umuntu ari muri toilette. Turavuga ku yindi ngingo, kurota umuntu yisize imyanda yo muri toilette ku myenda, ukabona wenda uri muri toilette cyangwa se wisize imyanda yo muri toilette ukabona wayisize ku myenda yawe. Icyo gihe uzamenya ko ubuzima bwawe bwaje w'icyangiro, gikomeye. Abantu bazatangira kukwanga bumva banukira, uzaba wagishyizweho ikibengero gikomeye. Nimba uri umuseribateri, uri umusore nujya guteta bazajya bakubenga, nimba uri umukobwa abasore bakubenge, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ikindi uba washyizweho umwuka mubi wo gutabwa. Nta muntu rero uzabona uzajya ukwifuriza icyiza. Ikindi nubona wisize imyanda yo muri toilette ku myenda yawe, uzaba wariho umwuka wo kurenganywa. Uzajya ubona abantu bakubeshyera ibinyoma, abantu bakurenganya, banduze reputation yawe, banduze izina ryawe, nk'uko wabonaga imyenda yawe yanduye. Rero nta cyiza wapfa kubona cyangwa se nta cyiza wapfa kugeraho igihe ubona imyanda yo muri toilette ku myenda yawe. N'ugusenga rero ukoresheje cyane cyane amaraso Yesu Kristo, umenagura iyo myanda yose ikuriho, ugacungura ubugingo bwawe n'ubuzima bwawe. Turacyatanga rero ubusobanuro bwo kurota umuntu ari muri toilette. Hari ukurota noneho waguye mu mwobo wa toilette, ukabona waguye mu mwobo wa toilette. Icyo gihe abarozi baba barakuroze, hanyuma bagafata nk'ikintu runaka bakakikwitirira, tuvuge nk'inkoko. Njye nitwa Rukundo Jean Paul, wenda bakavuga ati iyi nkoko tuyise Rukundo Jean Paul, wenda bakayitongera ibintu runaka bashaka kugutongera, barangiza bakayica bakayita nko muri toilette. Icyo gihe rero kugira ngo Imana ikwereke icyabaye ku buzima bwawe, izana ibikwerekanisha iyo scene y'inzozi, ukabona waguye mu mwobo wo muri toilette. Muri make rero bigaragaza yuko hari abakorera shitani cyangwa abarozi bahambye ubuzima bwawe, bakabuhamba resizuma muri toilette, bakabujugunya muri toilette. Kugira ngo ubohoke rero ni ugusenga amasengesho akomeye cyane yo kubohoza ubuzima bwawe, ukabuvana muri iyo myanda yo muri toilette, kandi ugatera ibicaniro by'abarozi bakuroga, bagata ubuzima bwawe muri toilette. Kurota rero waguye mu mwobo wa toilette ni bibi cyane, ugomba kubyitaho. Izo nzozi zirota ugomba kuzitaho cyane, ukazisengera. Bisobanuye kandi ko ubuzima bwawe buzarangwa no kurwara indwara zitandukanye. Iyo umuntu yabonye yaguye mu mwobo muri toilette, icyo gihe atangira kurwaragurika indwara nyinshi zitandukanye, indwara z'ibyorezo. Ushobora kandi no kugira ubumuga runaka, ukaba wagerera ukagwa, ukavunika uvunitse, ntuzongere kungwa, ugasanga ugize ubumuga. Izo nzozi rero ziba zikugaragaza ko ubuzima bwawe bufite ibitero bikomeye by'abarozi bashaka kukwica. Rero nurota waguye mu mwobo wa toilette, icyo gihe ugomba gufata ibihe byo gusenga, cyane cyane ugakora gusenga, ariko ugafata ibihe byo gusenga ukongera no kwiyiriza ubusa, kugira ngo umenagure ibyo bintu. Ni imbaraga rero zikomeye ziba zaguteye. Ikindi ugomba kumenya, nubona waguye urota waguye mu mwobo wa toilette, ugomba kumenya yuko uriho urakurikiranwa n'umwuka w'urupfu. Anytime wakenyuka accident yaguhitana, wakwicwa n'indwara runaka, nyine nta mahirwe yo kubaho menshi aba kuriho, ahubwo umwuka w'urupfu ni ugendana nawe kugira ngo ube wa umwuka w'urupfu ni ugendana nawe buri kanya, kugira ngo ube wagukenyura aho winjiye hose cyangwa se mu cyo ugiye gukora cyose. Turacyatanga rero ubusobanuro bw'inzozi kurota abantu bari muri toilette. Hari ikintu twavugaho nanone kurota, wenda hari ikintu cyawe runaka kiri muri toilette, tuvuge
ukabona nka diplome yawe iri muri toilet, ukabona passport yawe iri muri toilet, ukabona ifoto yawe iri muri toilet, umwenda wawe uri muri toilet. Icyo gihe reka turebe icyo bisobanuye. Bisobanuye ko baba barakuzingiye kuri icyo kintu, barangiza bakagita muri toilet. Tuvuge urugero, nimba wabonye urota toilet ariko ukabona bafashe nka passport yawe bakayita muri toilet, ukabona passport yawe muri toilet, babisobanuye ko bazinze ingendo zawe zose, ko iyo passport yawe izagupfira ubusa nta hantu ugiye, izari ndi gushiraho nta hantu ugiye, izari ndi gushiraho nta kikumariye, izari ndi gushiraho ntacyo ikoresheje. Rero nurota ubona passport ya par example iri muri toilet, ugomba gusenga cyane ukayibohoza kandi ukayeza ukayikura muri uwo mwanda. Urugero rundi tuvuge, warose ubona diplome yawe iriho umwanda wo muri toilet cyangwa se ukayibona muri toilet, icyo bisobanuye yuko bazinze amashuri yawe. Nubwo wize ayo mashuri yawe ntacyo azakumarira, ntushobora kubona akazi, ntacyo gashobora kugutunga. Rero ugomba gusenga cyane kuko baba bagushyizeho umwuka mubi wo guhinduka insuzugurwa kandi warize, uhinduka mayibobo kandi warize, wo guhinduka imburamumaro. Rero nubona nka diplome yawe iriho umwanda wo muri toilet cyangwa se urose uyibona iri muri toilet, ugomba kuyisengera cyane. Amashuri yawe abarozi abagome abakorera shetani baba barayizinze bakayizingira. Rero bakayizinga rero bakoresheje uwo mwanda wo muri toilet cyangwa se bakayijugunya no muri toilet. Ikindi twavuga ni nk'igihe par example ushobora kubona amafaranga yawe atakara muri toilet, ugiye wenda nko muri toilet mu bwiherero ukabona amafaranga yawe waguyemo, cyangwa se ukabona inzozi zikwereka ko ari amafaranga yawe runaka yaguye muri toilet, cyangwa ukabona wallet yawe cyangwa se kofi yawe yatakaye muri uwo mwanda muri toilet. Bisobanuye iki rero? Bisobanuye ko abakorera shitani ibyo bikorwa n'abarozi. Bisobanuye ko bafatiriye ubutunzi bwawe barangiza bakaguteza ubukene bukabije. Ugomba rero gusenga cyane icyo gihe ufite inyatsi iteye ubwoba, icyo uzajya wakira kizanyagwa. Nimba wacuruzaga uzahomba, nimba ufite akazi kaguhemba neza ushobora kukamburwa. Ibyo byose rero nubirota ukabona amafaranga yabaragwa muri toilet cyangwa ukabona ari mu mwanda wo muri toilet, uzamenye neza yuko ubuzima bwawe bwabaye atake ku rwego rukomeye cyane. Reka rero turebe, hari n'igihe ushobora kubona umwambaro wawe par example ukabona nka suvetuma yawe, ukabona tuvuge nimba uri umukobwa ukabona nk'isutiye yawe, nimba uri umugabo ukabona nk'isengle yawe, ukabona turiya twenda tw'imbere twatawe muri toilet cyangwa turi mu mwanda wo muri toilet. Icyo gihe biba bisobanuye iki? Biba bisobanuye ko bazinze urushako rwawe. Icyo ni cya mbere. Icya kabiri, iyo tuvuga ngo bazinze urushako rwawe, wenda ntarajya ku cya kabiri, baba bavuze ngo, tuba tuvusobanuye ngo ntabwo gushaka byapfa gukunda. Ikindi cya kabiri, iyo ubonye umwambaro wawe imbere muri toilet cyangwa uri umwanda muri toilet, baba barazinze urubyaro rwawe. Ugomba rero kuzingura ubuzima bwawe cyangwa se ukazingura urushako rwawe cyangwa se ukazingura urubyaro rwawe uruvana muri toilet nk'uko inzozi ziba rero zabikweretse. Ikindi, iyo ubirose uri umuntu washatse, icyo gihe ubuzima bwawe hagati yawe n'umuntu mwashakanye hazamo ibibazo bikomeye by'intonganya, ugasanga mutangiye gupfa ubusa no gusenga. Rero ikindi, iyo bateye imyenda yawe y'imbere muri toilet ukayibona muri toilet, iteza rero ibibazo mu myanya y'ibanga. Ushobora kurwara indwara zitandukanye mu myanya y'ibanga yawe, nimba uri umudamu cyangwa nimba uri umusore cyangwa nimba uri umugabo cyangwa nimba uri inkumi, ushobora rero kumenagura ibyo birwara bikakurekura. Nubona imyenda yawe y'imbere yatawe muri toilet, uzamenye yuko bakuroza ibirwara mu myanya y'ibanga, ushobora kuzagira ibibazo bikomeye cyane. Kurota uri muri toilet ni ibintu bibi cyane. Muri make uba uriho umunuko en general, kandi ibyo bintu bikorwa n'abarozi. Ibyo bintu bikorwa n'abarozi, nibo bagenda baduhemukira muri ubwo buryo. Hari rero ugirirwa ubuntu ukamenya neza iyo toilet nimba ari ya hehe. Yes, ukamenya niba toilet ari ya hehe. Icyo gihe ugusenga kwawe urasenga ubohoza ubuzima bwa ubukura muri toilet yo kwa kanaka, toilet yo ku mudugudu hanana gutyo gutyo.
turacyaganira namwe rero dusutanga ubusobanuro ku nzozi zo kurota toilets. Ningingo navuga twasorezaho ni ingingo yo kubona umuntu akarota yituma, ukurota wituma uri muri toilet ariko wituma cyangwa se wihagarika. Wihagarika se byo bisobanuye iki? Ibyo rero nanone nubirota hari nk'abantu bavuga ngo harya ngo umuntu ngo abangwa are ku ibyaha, harya umuntu ngo abangwa abohoka, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kurota rero wituma cyangwa kurota wihagarika ni igitero gikomeye kuruta byose bya bindi navugaga. Icyo gihe kiba ari igitero giturutse ku barozi. Kurota wituma kiba ari igitero giturutse ku barozi cyafasha ubuzima bwawe, icyambere baba bashaka kukwica. Nurota wituma cyangwa wihagarika uzamenye yuko abarozi baguhagurukiye ngo bashaka kukwica. Icya kabiri rero baba baratongera ubuzima bwawe kuyoyoka, kugenda ubuzima bwe buyoyoka bwahoro gahoro, buyoyoka buyoyoka buyoyoka, bushira bushira bushira, bushonga nka kuri isabune ishonga, bukagenda bushonga, icyo wari ufite kigashonga, ibyo wari uhagazeho bigashira, umubiri wawe ukagenda uyonga uyonga. Wenda reka turebe gatoya icyanditswe gikomeye cyane utaruzi kiri muri Yobu. Reka turebe Yobu, Yobu 26 kugeza kuri 7. Bibiliya ivuga ngo nubwo ubwibone bwe bwagera ku ijuru, umutwe we ukagera ku bicu, azashira buheriheri nk'umwanda umuvamo, abamubonaga bazavuga bati ari hehe. Urumva icyo cyanditswe? Naho umuntu yakomera akagera ku ijuru, naho umuntu yakomera umutwe ukagera ku bicu, gukomera kwe mbese kukamamara, mu yandi magambo ngo azagenda ashira buheriheri nk'umwanda umuvamo. Kubona rero wituma cyangwa wihagarika, numva ni ukuvuga ngo baba baragutongereye amagambo akomeye cyane ngo uzashire nk'umwanda ukuvamo, ibyawe bizayoyoke nk'umwanda ukuvamo, kuko iyo umwanda wakuvuyemo ni ugusubiraho. Rero ni ukuvuga ngo baba baragutongereye ko ubuzima bwe buzajye ntibuzagaruke, cyangwa se ibyo warutunze bizashire ntuzongere kubirekipera. Rero urumva yuko aba bagome baragutongera ikintu gikomeye cyane cyo kononekara. Baba baragutongeye kononekara, ibyawe byose bikononekara bikagushiraho uhoro buhoro nk'umwanda ukuvamo. Ikindi rero baba barakuroze gupfa nabi kandi ukagenda nta murage usize, ibyawe byose bigushizeho. Muri make rero nurota ubona wituma ntukavuge wenda ngo ni deliverance ngo nimo ndabohoka. Hano menshi bavuga bajye babimbwira ngo bajye bababwira ngo nukuka ari kada. Tugende kuri icyo cyanditswe cyo muri yo 26:6 tubona yuko ari umutongero ukomeye cyane w'abarozi uri ku buzima bwe ngo uzayoyoke, uzashire, uzashonge, uzononekare, ngo uzashire buheriheri nk'umwanda ukuvamo. Naho wari ukomeye, gukomera kwawe kukagera ku ijuru, ngo uzashire nk'uko umwanda wawe ukuvuyemo. Rero urumva ko kiba ari igitero cy'abarozi gikomeye cyane. Reka rero dusoreze ahangaha, turizere ko wowe wakurikiye ino video wunguka ubumenyi bukomeye, bikazatuma ubasha gusenga wibohora kuri ibyo bitero bya Satani bigendanye n'inzozi zo kurota kuri toilette. Urakoze cyane, reka tugusabire umugisha. Mwami Yesu, turagushima kuri Imana ikomeye, turagushimira mwene Data wadukurikiranye uyu munsi. Turakwinyiza kugira ngo ubumenyi akura muri ino video, Mwuka Wera w'Imana uhagararane nawe nasenga yibohora abohoke kuri ibyo bitero by'umwanzi Satani, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.